Iyi radio mwumva ni radio Inkingi, Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio Inkingi, ndongeye kubasuhuza muri kumwe na Musabyimana Gaspar hano mu studio za radio Inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Ndongeye gutumira Padiri Rudakemwa muziko muri iminsi dufitanye ikiganiro kerekeranye na manifeste y'abahutu. Tugera rero gukomeza aricyo tuganira ho Padiri Rudakemwa wiriwe. Mwiriwe Bwana Gaspar. Yewe ubushize twatandukanye ubwira abadukurikira n'abatwumva bose ko muri kiganiro turagaruka ku kuntu manifeste y'abahutu imaze gutangazwa uko yakiriwe. Ngira ngo niyo ngingo nyamukuru y'iki kiganiro. Yego, uyu munsi nibyo tuganiraho. Turareba ukuntu yakiriwe muri rusange, hanyuma turebe abagize icyo bayivugaho, abatangaje icyo bayitekerezaho mu mvugo, mu nyandiko cyangwa mu bikorwa. Iyo nyandiko imaze gusakara, nta n'umwe washoboraga kuvuga ngo ntibindeba cyangwa se ntacyo bimbwiye. Ntawe itari shishikaje, habe n'umwe. Duhereye ku Babiligi babaga mu Rwanda, bari abategetsi b'abakoloni, bari abashoramari, bamwe muri bo ndetse umuntu yanavuga benshi bahamyaga ko ibyanditse muri iyo nyandiko ari ukuri, ko ibibazo byagombye kubonerwa umuti. Ubwo hakaba ikindi gice cy'abanyamahanga babaga mu Rwanda, ndavuga Ababiligi nibo tukiriho, bagiraga bati birashoboka ariko si nka buriya byahinduka bite. Kubera ko kubihindura bikomeye, mureke ibintu biguma uko biri, kwanga kwitanga ngo hagire igihinduka. Hanyuma rero hakaba n'abandi Babiligi bo rwose batabikozwaga, bumvaga ibintu bigomba kuguma uko biri. Ubwo niko bayobanaga, niko babyumvaga, bafite impamvu, bagiraga bati nubwo ingoma yaba ari mbi ariko nigumeho. Ibyo ni byerekeranye n'Ababiligi batwaraga u Rwanda cyangwa se abari barurimo baraje gukora ubushoramari. Si bo banyamahanga b'i Buraya gusa barimo, harimo n'abamisiyoneri avugabutumwa b'abaporo, cyane cyane Abangirikani, rwose bari bashyigikiye ingoma ya cyami mu Rwanda. Padiri, hari icyo gihe Abangirikani bari mu Rwanda ubwo barihe? Bari Gitwe, bari Rubengera, Igahini? Ndakeka ko bari Igahini. Okay. Batangiriye Igahini. Ariko icyateraga Abangirikani n'abandi baporo gushyigikira ingoma ya cyami, nuko abamisiyoneri b'abakatolika bari barabanikiye cyane, nibo bageze mu Rwanda mbere, bari bafite abayoboke benshi kubarusha, bari bafite n'ibikorwa byinshi kubarusha. Hanyuma rero kubera ko bibwiraga ko abamisiyoneri katolika bashyigikiye ko ibintu bihinduka, bo bagafata urundi ruhande. Umuntu yakeka ko ari icyo cyabibateraga abaporo n'Abangirikani. Ubwo tuvuze abaporo n'Abangirikani, twavuga n'abayisilamu n'abadivantiste. Abayisilamu n'abadivantiste bari bashyigikiye ingoma ya cyami. Ubwo rero tugere ku bihaye Imana b'abakristu katolika, harimo abamisiyoneri ba Afurika, hakabamo n'abapadiri b'abanyarwanda. Muri rusange abapadiri b'abamisiyoneri ba Afurika, abapadiri bera,
bari bashyigikiye ko ibintu bihinduka kimwe na cya gice cya mbere cy'ababiligi. Ariko ntabwo kwari ukuvuga ngo ingoma ya cyami viveho. Reka da, ntabwo ari byo. Kwari ukuvuga ngo ibintu bihinduke, ibibi birimo bihinduke, ariko umwami akomeze gutegeka. Kandi si bo bonyine babitekerezaga nk'uko tuza kubibona mu kanya cyangwa tukazabibona ikindi gihe, n'izi mpirimbanyi z'abahutu nuko zabitekerezaga. Ubwo tubonye abapadiri b'abamisiyoneri aho bahagaze muri rusange, bari bashyigiye ko ibintu byahinduka mu mahoro, evolution au lieu d'une revolution, voilà nuko umuntu yabivuga mu Gifaransa. Ntiyari habuzemo bake bagira bati reka reka mubyihorera ibintu bigume gutyo. Noneho tugere ku bapadiri b'abanyarwanda, abenshi muri bo ariko seka tuvuge padiri ntaguciye mu ijambo, muri abo bapadiri b'abazungu bariho icyo gihe uwimena umuntu yavuga n'inkande, muri abo ba Père Blanc, muri abo bapadiri be ni Musenyeri Andrea Perodin. Nibyo. Ni Musenyeri. Ariko ugafata n'abapadiri bayoboraga Collège ya Kristu Umwami i Nyanza. Bariya Abenavo. Oya, Navo yarahabaga ariko ntabwo yayoboraga, yayoborwaga n'uwitwaga Chanoine. Chanoine Ernaut. Hanyuma rero abapadiri b'abazungu aho bari muri paruwasi nabo bari bubashywe bafite ijambo. Abenshi bifuzaga ko ibintu byahinduka mu mahoro, ariko nabo ntibari babuzemo abumva ako kane kakomeza. Noneho tugeze ku bapadiri b'abanyarwanda, duhere ku bapadiri b'abahutu. Bari bashyigikiye ko ibintu bihinduka, ariko bigahinduka neza. Nk'uko twakomeje kubivuga, hari n'abapadiri b'abatutsi, twakunze kuvuga Alexis Kagame na Musenyeri Aloys Bigirumwami, bari hagati na hagati batari bashyigikiye imvururu, kandi bakundaga ingoma ya cyami. Impamvu bazikundaga, bayikundaga birumvikana, bari barakoranye nayo, bari barabanye nayo, bakifuza ko ibintu bihinduka mu mahoro. Ariko rero harandi bapadiri b'intagondwa b'abatutsi bashakaga rwose ko ibintu biguma uko biri, ahubwo bigakomera kurushaho. Twavuze amazina ya bamwe ubushize, ndetse bageze naho bava mu bupadiri kugira ngo bajye kwitangira ibyo bitekerezo byabo. Ubushize twavugaga nka Alexandre Rutoera Ndongozi, yaje kuva mu bupadiri ajya gutura i Cairo mu Misiri, hanyuma akazajya mu muryango w'abibumbye kuvugira urunari n'abandi batutsi b'intagondwa. Yitwaga Rutera Ndongozi kugira ngo yorohereze abazungu, izina rye arigabanyamo kabiri asigara yitwa Rutera gusa. Nibyo byari byoroheye abazungu. Twavuze Janvier Murenzi wari warize cyane, nawe ntiyifuzaga ko ibintu bihinduka habe na gato. N'abandi nk'abo rero, tugiye dutinda kuri buri cyiciro ntabwo twarangiza. Ubwo ni ugufata ab'ingenzi ingingo nkuru, ni ukuvuga iby'ingenzi, naho ubundi tugiye mu ngingo ku yindi mu ducogocogo ntabwo twazarangiza. Oya, ubwo utanze amazina abo bizashishikaza bazajya gusoma nabo barebe ibyo abo ba Rutera Ndongozi banditse cyangwa abo ba Padiri Murenzi, ngira ngo wakomeza tukagenda duca mu mayange, no kugira ngo mbese abantu tubereke ko hari ibintu bihari abantu bagomba gusoma.
kuri iyo ngingo y'abapadiri rero mu Rwanda bari bahagaze ku birebana na manifeste y'abahutu ntabwo naguhisha rwose ko naganiriye n'umupadiri w'umusaza ubu ngubu yitabye Imana azize urw'ikirago Imana imwakire akaba yari umuhutu ariko akambwira ngo we yarashyigikiye ubwami neza padiri wabonaga akarengane gahari wowe ugashyigikira ingoma ya cyami wabiterwaga n'iki ati wa mwana we si tuzi kubona rudahigwa yambaye ikamba ati yaraberwaga yari afite umwitero manto yafungiraga mu ijosi ukamanuka ku ntugu ukagenda ukagera ku birenge umwitero wa bururu yari afite igihagariro igihagararo prestance yaragendaga ukabona ari umutegetsi koko yari mwiza ariko na padiri nagiye umubonye ku mafoto usanga yari afite igihagararo yari afite igihagararo rukira nicyo kivugo cye nicyo kimwe mu mazina ye yo ngo yari mwiza hanyuma se niba ingoma ya cyami yaragiraga nabi ibyo ngibyo byari bihagije kugira ngo ushyigikire ibyo bintu ati byari bihagije ati yambaraga atyo akajya mu mutambagiro w'isakaramentu ukabona araberewe bo iyo mpamvu numvaga idahagije ariko yatumaga uwo mupadiri ashyigikira ingoma ya cyami kandi ari umuhutu ariko rero padiri twabwira abadukurikiye ko ubwami ntabwo ari bubi ngira ngo ibyo bwakoraga nibwo bubi kuko ubwami burahari ku isi yose kandi bwabayeho kuva kera ariko ngira ngo nibikorwa ubwami bumwe bukora nibyo bituma ubwami bwo mu Rwanda bwabaye bubi nibyo ikintangaza nuko abenshi mu bari bafite ijambo kiriya gihe bavugaga nk'ibyo uvuze bagiraga bati ibintu nibihinduke akarengane kaveho ariko ubwami bugumeho icyatumaga intagondwa nke cyane rwose zo mu batutsi ari nazo zaje guteza akajagari kose icyatumaga babirwanya nuko imitungo bavanagamo muri ako karengarengane yari kugabanuka nta wavuga ngo yari gushira yari kugabanuka ibyo rero bigatuma babyanga ariko ubundi ubwami si bubi ubwami ikibi ni ibiko ni imikorere ya buri mwami ku giti cye n'abambari be uwo vraiment uri mukuri ubu noneho batugeze rero ku bafurere b'abayobozi fiti no kubabikira b'abene bikira hafi ya bose bari abatutsi n'abatutsikazi ntabwo bari bishimiye ko hagira igihinduka ariko igomba kuba yari imyumvire mibi nyine wenda ntibari bazi n'ikibazo uko giteye ariko bari bashyigikiye ubwami ku buryo budasubirwaho noneho tugaruke ku ndongozi zayoboraga igihugu zegereye umwami kandi zimufasha twongere tuvuge ndizera ko ari ubwa nyuma kuko twabivuze kenshi ko hari nka Alexis Karekezi w'i Kabuye hari Prosperi Bwanakweli hagomba kuba hari n'abandi bari bashyigikiye rwose manifeste y'abahutu bari bashyigiye ko ibintu bihinduka nawe ariko bakavuga ko bigomba guhinduka ku neza iruhande rwabo hari intagondwa intagondwa zidashaka kubyumva zigira ziti no ibintu bigomba kumera uko byambyamye binyibutsa mu mateka ya Isiraheli igihe cy'umwami Salomoni mwene Davidi Salomoni ibitabo bya Bibiliya bimuvuga neza ariko buriya yari ameze nka ba Rudoviko wa 14 bategekaga Ubufaransa
ku buryo atanze asimbuwe n'umuhungu we Robowamu, abaturage baramubwiye bati iso aratabarutse wimye ingoma uramenye ntuzategeke nkawe. Robowamu ntiyumva inama y'abantu bakuze b'inararibonye, agenda ahamagaza insoresore zingana nawe ati tubigenze dute basha. Insoresore ziramubwira zuti uzategeke nkaso, bariya bavuga ngo uzahindura ibintu ubabwira ahubwo kuzabikuba gatatu kurusha uko so yabigenzaga. Aba ariko abigenza koko. Noneho rero hari undi muhungu wa Salomoni witwaga Jerobowamu wari warahungiye mu Misiri, isapfuye aratahuka, nuko ubwami bwa Israheli bwacitsemo ibice bibiri, ubwami bwa ruguru bwakomeje kwitwa Israheli n'ubwami bwa Yuda bwari bugizwe na n'abalevi, abantu bo muri tribu ya Levi n'aba Benjaminite, ubwo ubwami wabucitsemo kabiri. N'ahandi rero ni nk'uko byagenze, hari intagondwa zidashaka ko ibintu bihinduka. Bavugaga ngo bakunda igihugu, abandi badatekereza nkabo bakaba bacyanga cyangwa se bakaba ari ibigwari bidashaka kurwanya abanzi b'igihugu, abanzi b'umwami. Ibyo bigaragarira mu nyandiko zabo, ariko kubera ko izo nyandiko zitari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu na karindwi turi gusuzuma, reka tube turekeye aho, tuvuge gusa ku icyo gice cy'intagondwa zariho zikitwaza ko ari bo bonyine bakunda igihugu, ko ari bo bonyine bakunda umwami, icyo bita mu Gifaransa nationalisme. Ariko tukibuka ko na Hitler n'abanazi be iyo yari intero yabo yo gukunda igihugu. Gukunda igihugu, igihugu ni umubyeyi, ariko ukanga bamwe mu bana b'uwo mubyeyi abavandimwe bawe, ubwo bwene gihugu ubwo uko gukunda igihugu nta wamenyanye icyo bisobanura n'icyo bidasobanura. Ubu rero nagira ngo dukomeze niba nta kibazo, ariko padri ngira ngo wenda uzasobanura inyandiko zizo ntagondwa, ariko wenda umuntu kugira ngo tumara amatsiko abadukurike cyangwa se tubatera amatsiko yo kuzakurikiranirwa cy'ubutaha muri zo ntagondwa avugamo nk'ebyiri cyangwa eshatu kugira ngo abadukurike bazavuga ati reka tuzumve ibyo padri azakurikizaho. Ubutagondwa bwabo bugaragarira mu nyandiko zabo, ndavuga amazina yabo, n'abagaragu bakuru b'ibwami tuzabireba ubutaha cyangwa buzakurikiraho. Handitse amabaruwa abiri kuri cumi na karindwi no kuri cumi n'umunani z'ukwa gatanu igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu n'umunani. Ibyo banditse muri ayo mabaruwa ni amarorerwa n'agahumamunwa. Ariko buriya hari indi baruwa itaravuzwe ya gatatu, yo yasohotse mu kwa gatandatu kwa mirongo itanu n'umunani. Yo yaravugaga ngo bana b'u Rwanda nimwegure intwaro. Iyo baruwa ntabwo yakunzwe kuvugwa cyane, ariko nayo yari ibaruwa urutwitsi. Ubwo rero tuzabigeraho. Ikindi kigaragaza intagondwa aho zari ziri ni igihe amashyaka avutse. Nitubona igihe tuzabigeraho kandi tuzakibona. Noneho ugafata imigabo n'imigambi ya Raderi, ugasoma imigabo n'imigambi ya Parumehutu, ugasoma imigabo n'imigambi ya Prosoma, nibwo ubona ubutagondwa, nibwo ubona n'inkunzi z'amahoro. Muri manifeste ya Runari ubonamo rwose ubwo buheza nguni. Ubwo rero kugira ngo abaduteze amatwi mbagabanyirije amatsiko, ahubwo ndayongereye, ariko ntabwo nifuza kugenda simbagurika ngo mve muri mirongo itanu na karindwi njye muri mirongo itanu n'umunani njye muri mirongo itanu n'icyenda
reka tugende buhoro buhoro.